Nange kubasuhuza kandi mbifuriza ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje kuba natwe mukomeje kudukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye bayikaze muri amakuru. Mozambique yohereje umutwe w'ingabo zidasanzwe n'abapolisi i Cabo Delgado, n'intara ikomeye cyane ibitse ubutunzi bukomeye cyane muri iki gihugu cya Mozambique cyoherejwemo n'ingabo z'u Rwanda za RDF mu bikorwa byo guhangana n'ibyihebe byaramaze igihe byarigaruriye iyi ntara ya Cabo Delgado. Guverinoma ya Mozambique rero ikaba yamaze kohereza umutwe w'ingabo zidasanzwe n'abapolisi mu ntara ya Cabo Delgado imaze igihe yibasiwe n'inyeshyamba, aho biteganyijwe ko bazasimbura ingabo z'amahanga igihe zizaba zatashye. Uyu mwanzuro wafashwe nyuma y'aho perezida w'iki gihugu Filipe Nyusi Jacinto akoze amavugurura mu nzego z'umutekano, aho aherutse gushyiraho minisitiri w'ingabo mushya witwa Cristóvão Chume, akaba ari umwe mu basirikare bakuru muri iki gihugu wanagize uruhare mu kurwanya inyeshyamba muri ntara ya Cabo Delgado. Umuyobozi mukuru wa polisi Bernardino Rafael yavuze ko uyu mutwe w'ingabo zidasanzwe n'abapolisi zizahabwa imyitozo n'ingabo z'u Rwanda kuko zerekanye itandukaniro mu kurwanya inyeshyamba ndetse zigatanga umusanzu ugaragara mu kubohoza ibice byinshi cyane by'intara ya Cabo Delgado. Ati iterabwoba rituma abanyamozambique bahangayika, bigatuma bimwe mu bikorwa by'iterambere n'ishoramari bigenda. Niyo mpamvu kurwanya iterabwoba ndetse no gushimuta bigomba gukorwa kimwe. Izi ngabo nshya zije kugira ngo zisimbure ingabo z'amahanga igihe zizaba zasubiye mu bihugu byazo. U Rwanda ruzaziha imyitozo. Muri Mozambique ubu habarirwa ingabo 3100 zaturutse hirya no hino muri Afurika, cyane mu Rwanda no mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC. Aka gace ka Cabo Delgado katangiye kwibasirwa n'ibitero by'iterabwoba kuva muri 2017 bihitana abagera 3430, hanyuma mu gihe bagera 800 bavuye mu byabo bitewe n'ibi byihebe byakomeje kwica abantu mu buryo budasanzwe, bibakase umutwe hanyuma kandi bakajya bigarura ibikorwa byabo, abo batwitse amamodoka, bahangije ibikorwa remezo byinshi bitandukanye, amavuriro, za farumasi, amaduka, za supermarché, ku buryo intara abaturage barayihunze barayivuyemo bajya mu nkambi zitandukanye mo za Kitunda. Ariko kuva ingabo z'u Rwanda zihageze zakomeje gukora ibishoboka byose zirukana ibi byihebe zizikura mu birindiro byazo, hanyuma bituma abaturage batangira kugarurwa mu bice byabo bari basanzwe batuyemo. Akaba rero umutwe w'ingabo zidasanzwe na polisi ugiye koherezwa rero muri ntara ya Cabo Delgado kugira ngo bakomeze bafatanye n'izindi ngabo zisanzweyo mu gukomeza kubohoza aka gace, cyane n'ubwo bavuga ko ibyihe byagiye, ariko haba hari ubwo bisa n'isa ko bishobora kongera kugaba ibitero cyangwa se bishobora kongera kugaruka mu gihe hashobora kuba habayeho uburangare. Aho ni rero ni muri Mozambique. Dukomeza tureba n'andi makuru, hamenyekanye uko umudugudu perezida Kagame yemereye Tshisekedi uzaba umeze n'amafaranga uzatwara kugeza magingo aya ngaya. Nk'uko amakuru atugera akomeza kugenda abigarukaho, bivuga yuko perezida Paul Kagame ubwo yagiranaga ibiganiro na perezida Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu mezi make ashize, ubwo yagiraga uruzinduko i Goma, nyuma gato yuko Tshisekedi nawe agira uruzinduko mu karere ka Rubavu. Nyuma yaho rero kuri wa gatandatu tariki ya 13 Ugushyingo, mu by'ukuri tubagejejeho inkuru y'uko perezida wa Repubulika Paul Kagame yemereye mugenzi wa DRC Felix Tshisekedi impano yo kubakira abaturage bagizweho ingaruka n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo. Ubu amakuru arambuye dufite aravuga ko uyu mushinga uzatwara amafaranga abarirwa muri miliyoni 30 z'amadolari Amerika, kuko uyu mudugudu w'icyitegererezo uzaba urimo ibyo amashanyarazi ndetse n'ibindi byinshi cyane. Hanyuma uzaba kandi urimo n'amashuri n'ibitaro. Aya makuru twabagejejeho dukesha Jeune Afrique, yemejwe na Claude Ibaranki, umuhuzabikorwa Mécanisme National du Civil du Suivi iri gukurikirana uyu mushinga. Wemeje ko iyi ari impano perezida Paul Kagame yageneye abasenyewe n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo muri Gicurasi uyu mwaka. Ati murabizi ko hari abantu bakuwe mu byabo n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo, bamwe muri bo berekeje mu Rwanda kuko ariho hafi bashoboraga kubona aho bikinga batekanye. Ubwo rero abakuru b'ibihugu byombi babonaga nyuma neza n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo. Ati mu biganiro byabo rero bakuru b'igihugu, ati perezida Kagame yahaye igitekerezo perezida Tshisekedi cyo kwimura abo bavanwe mu byabo ariko bagahabwa ahantu ho kwikinga
ati rero ibyo mwise umudugudu abanyarwanda bazubaka mu buryo nk'ubwo ati bubaka mu Rwanda. Yakomeje agira ati ni umudugudu ugezweho kandi w'icyitegererezo ugizwe n'aho gutura, ikigo cy'amashuri ni ukuvuga ikiburamwaka, ishuri ribanza n'iryisumbuye, afite ibikoresho byose ati na laboratwari, ikindi ni ikigo cy'ubuvuzi gifite interinete, gifite maternite n'ibitanda n'abarwayi, hazaba rero harimo n'ibikorwa by'ubukungu bimeze nk'ibyo twasuye mu Rwanda, ati kugira ngo umudugudu ube nk'aho wigira mu bukungu. Hazaba kandi hari n'izindi serivisi nk'amazi, amashanyarazi, imihanda ndetse n'ibindi. Yabajijwe niba uyu mudugudu uzubakwa mu mujyi wa Goma cyangwa se ahandi, avuga ko kubera ko hazaba hakenewe ubutaka buhagije, avuga ko byibuze ari hegitari 30 butapfa guhita buboneka mu mujyi wa Goma, atuzubakwa ahandi ariko hafi ya Goma. Ku kijyanye n'amafaranga bizatwara, yavuze ko inyigo zikirimo gukorwa ariko ibimaze kugerwaho bigaragaza ko bizatwara miliyoni 30 z'amadolari, ariko guverinoma ya Kongo nayo izagira inkunga yayo itanga nuko byagarutsweho. Avuga ko bamaze rero gusura mu Rwanda mu rwego rw'urugendo shuri, ati bamaze gutegura aba engineer, bamaze kandi gushyikiriza raporo Minisiteri y'Imicungire y'Ubutaka ari nayo izayobora umushinga ifatanyije na Mécanisme National de Suivi. Ubundi ati hasigaye kubona ubutaka hakarebwa ko umeze neza, ati bubereye umushinga nk'uwo, ubundi umushinga ukazatangira gushyirwa mu bikorwa. Mu gusoza, Claude Ibalanki uvuga ko inyigo zitararangira neza, yavuze ko uyu mudugudu ushobora kuzatuzwamo imiryango iri hagati ya 200 na 400 uko yagiye abitangaza Jean Claude Ibalanki. Abarimyi b'ibiraya mu gihugu cy'u Rwanda bavuga ko igiciro babigushiriza ko kiri hasi cyane ku buryo batisubiza ayo baba bakoresheje kuva bikirimwa gushika bishorwe. Abavuganye n'ijwi ry'Amerika basaba leta kugira icikora kugira ngo babandanye kurima iki giterwa. Ibindi kwino nkuru n'umenyesha makuru y'ijwi ry'Amerika mu Rwanda Jean Baptiste Ndabananiye. Ibi byagaragariye mu gikorwa cyabaye kuri wa kane Musanze cyo gukusanya amakuru kuri iki kibazo, cyateranyije amakoperative 72 y'abahinzi b'ibirayi yo mu turere twa Rubavu, Musanze, Nyabihu, Burera na Gicumbi dusanzwe duhingwamo cyane iki gihingwa. Abitabiriye iki gikorwa bose barimo n'inzego za leta bemeranyije ko iki giciro kiri gukubita abahinzi hasi cyane, nk'uko Jean Paul Munyakazi, umuvugizi mukuru w'umuryango w'abahinzi n'aborozi mu Rwanda Imbaraga, yabibwiye ijwi ry'Amerika. Twerekanaga yuko ari amafaranga make cyane ugereranyije n'igishoro aba yatakaje. Bose baremerwa ko umuhinzi ari mu kugwamo kugeza ubu ngubu. Niyo mpamvu bavuga bati ntabwo ubuhinzi bushobora gutera imbere mu gihe cyose umuhinzi ari mu gukora adashobora kubona inyungu. Nko ku rwego rw'ibirayi bya Kinigi, twazoze kugira ngo ikiro cy'ibirayi kimwe kiboneke gihagarara amafaranga 190. Ayo ni igishoro. Uyu munsi ari guhabwa 175. Umucuruzi we twasanze ari mu gucuruza hagati y'amafaranga 240 no hejuru ya 300 ahubwo we. Igikomeye rero cyari kirimo nuko asangaga n'amafaranga baho umuhinzi bagira bakagenda bagahenda umuguzi. Charlotte wambaye neza kuri amakoperative y'abahinzi b'ibirayi bakanakusanya umusaruro mu karere ka Rubavu, anakuriye amahuriro yose y'ibirayi mu rwego rw'igihugu. Yatubwiye ko igiciro kitiyongeye hari abahinzi batabasha gukomeza guhinga ibirayi. Tugura umuti duhenzwe, ubu detane igeze ku 105 ibiro 25, ikiro ni 4,500. Abahinzi benshi ntabwo twakomeza kabisa, twabinanirwa. Abahinzi dukeneye umucuruzi, ariko n'umucuruzi nawe atadufite ntabwo yakora. Koperative y'abahinzi b'ibirayi mu murenge wa Karago i Nyabihu ivuga ko iki gihingwa kimaze kuyiteza imbere ku buryo bufatika. Chantal Nyirasafari, perezida w'iyo koperative Cooptica, niwe ubanza. Abantu bari muri koperative bamenye buno buryo tunafite byose, nta kintu tubuze. Inzara twari isezere naguze mu inka ebyiri, izo narazwe 700. Mbanye mu buhinzi nungutse n'isambu, naguze miliyoni n'ibihumbi 100. Naguzemo ishyamba ry'ibihumbi 500, nari ndi umukene, ndi mu cyiciro cya mbere. Nari nasabye ngo banshyire muri ba, umwana nahisemo ha miliyoni 1 n'igice. Ariko waragujije? Oya, tanguzanye nasabye kuko mu birayi namaze kwigurira akabanza gahagaze miliyoni 3 n'igice. Ara mu byangabo n'ubu ngubu
nshaka kukiga masters. Ubwo buryo no guhinga ibirayi ku mirongo itambitse, uburyo buvugwaho kuzamura umusaruro cyane. Ibyo bavuga ko babigezeho mu gihe kiri munsi y'imyaka 2. Twabajije Munyakazi impamvu abahinzi bavuga ko bari guhombywa n'igiciro cy'ibirayi kandi hari abemeza ko bamaze gutera imbere. Yasubije muri aya magambo: navuga yuko icyo bagaragazaga nuko bashobora kubona umusaruro mwinshi ku buso butoya. Nibyo koko berekanaga yuko bateye imbere, ariko icyo nagira ngo nkwibutse yuko abari babifite muri icyo gihe ibirayi byari biri kugura igiciro cyiza. Kinigi bari kugurirwa kwa hagati y'amafaranga 250 n'amafaranga 270. Nawe yavuze koko ko abahinzi b'ibirayi